Databuja wera, Uwiteka Imana ishobora byose, wowe mutangabugingo nyir'imbaraga, wowe unkunda urukundo undi muntu wese atigeze ankunda, ndagushimye muri kino gitondo. Ndagushimiye ineza yawe mbyukije, ndagushimiye ineza yawe ndamukije, ndagushimiye urukundo rwawe Mwami, ndagushimiye kuko nongeye kubona umunsi mushya w'ubuzima bwanjye, ndagushimye kuko utegetse bugacya, urategetse umucyo wongera kwinjira mu buzima bwanjye, uhabwe icyubahiro, ushyirwe hejuru wubahwe, nanjye nta kindi mfite uretse kugushima. Ndabizirikana ibyo ukora Mwami, ndabizirikana ko hari byinshi byari kuba byampitanye nijoro, hari byinshi byari kuba byantembanye nijoro, hari byinshi byari kuba byambujije amahoro nijoro, ariko umukunzi mwiza wabinkuriyeho, wongeye uciye inzira ndatambuka, wongeye kuguca akanzu ngo ngushime kandi nguhimbaze, wongeye kubivuga ngo baho, wongeye gutegeka ko mbaho, nanjye nguhaye icyubahiro, nanjye ndabigushimiye, nanjye ndakubashye, nanjye ngushyize hejuru, nanjye ndagupfukamiye, nanjye nkuzamuriye amaboko, nanjye umutima wanjye uguciriye bugufi. Akira ishimwe ry'uko ndamahoro, akira ishimwe ry'uko ndamutse, akira ishimwe ry'uko ndiho, uhabwe icyubahiro Kristo mwiza. Muri wowe rero niho nkeneye kuba, muri wowe mpashyize ubugingo bwanjye, muri wowe mpashyize umubiri wanjye, muri wowe mpashyize spirit yanjye, muri wowe niho nshyize ibyanjye, kuko muri wowe hari byose, muri wowe hari birashoboka, muri wowe hari birakunda, muri wowe hari birakomera, muri wowe niho nasanze ubuzima, nishyize muri wowe muri kino gitondo, muri wowe niho dukiranukira. Haleluya, haleluya. Reka ibyaha byanjye bishirire muri wowe, reka ibicumuro byanjye bishirire muri wowe, reka intege nke zanjye zishirire muri wowe, reka ubwoba bwanjye bushirire muri wowe, reka gutinya kwanjye gushirire muri wowe, byose nibishire ibibi byose, ibibi byose biri ku buzima bwanjye birangirire muri wowe. Niwo nishyize muri wowe uyu munsi wa none, mukunzi wanjye Yesu, nishyize muri wowe uyu munsi wa none, ibyanjye byose mbishyize muri wowe. Haleluya, haleluya. Hari ijambo riri kumfasha muri kino gitondo, riravuga ngo byose birashoboka, ngo byose birashoboka. Urwo ni urufunguzo rw'umunsi umpaye, urwo ni password umpaye. Haleluya, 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 haleluya. Uwiteka Imana, byose birashoboka. Kino gitondo ndagendana birashoboka. Reka birashoboka y'Imana yinjire mu buzima bwanjye uyu munsi wa none. Reka birashoboka yo mu ijuru igendane nanjye uyu munsi wa none. Birashoboka ko uyu munsi naba icyaremwe gishya. Birashoboka ko uyu munsi nahinduka umumiliyarderi. Birashoboka ko uyu munsi nahindurwa umuherwe. Birashoboka ko uyu munsi naba umugore wubashywe. Birashoboka ko uyu munsi naba icyamamare gikomeye. Birashoboka ko uyu munsi navuga Imana abantu bagakizwa. Birashoboka ko uyu munsi abansuzuguraga banyubaha. Birashoboka ko uyu munsi nagira ijambo mu isi no mu ijuru. Birashoboka ko uyu munsi harakosira basira korobasira. Birashoboka, Mwami Imana Nyiringabo, ko bimwe byari byaranze uyu munsi birashoboka. Iyo ni birashoboka y'Imana itajya yitambikwa n'ikintu na kimwe. Ni birashoboka yo mu ijuru itajya yitambikwa na obstacle y'umurozi iyo ari yo yose. Birashoboka iramanutse, urwandiko rwanditseho birashoboka uyu munsi ruratanzwe. Ijuru risohoye icyapa cyanditseho birashoboka. Abamarayika bambaye imbaraga haroko siratakara ya birashoboka. Ijuru rimpaye lettre ya birashoboka, iko siratakara basara ikarita ya birashoboka, ndi kuyigendana, ndayambaye ikarita ya birashoboka iturutse mu ijuru. Aho ninjira hose bishoboke, aho njya hose bishoboke, icyo mvuga cyose gishoboke, icyo ntekereza cyose gishoboke, icyo nshaka cyose gishoboke. Uyu munsi wa none birashoboka niho ninjiriye, uyu munsi birashoboka niho mbyukiye, uyu munsi birashoboka niho ndi. Mu izina rya Yesu, wa mbaraga ya ntibishoboka we rangira, wa mbaraga ya ntibishoboka we shira, mu izina rya Yesu. Hejuru ya birashoboka y'Imana nta kinyitambika imbere na gitoya. Imana imbwiye ko bishoboka, imbwiye ko bikunda, imbwiye ko byemera. Birashoboka ko nahinduka umugore udasanzwe. Birashoboka ko amarira narize. Yahinduka ibitwenge. Birashoboka ko umubabaro nagize uyu munsi wa none wambera ibyishimo. Birashoboka ko nakundwa, nkakundwa, nkakundwakazwa. Birashoboka ko nakwemerwa, nkagira ijambo. Birashoboka ko nakora bizinesi arakosira zikunguka. Birashoboka, birashoboka Yesu, birashoboka, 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 birashoboka. Ushimwe, birashoboka. Uyu munsi nizo mbaraga unyambitse, nanjye ndazigendana ahantu hose, ndabyandika mu biganza byanjye. Uzajya unsuhuza ndamusiga, birashoboka. Uzajya umpamagara ndamushyiraho, birashoboka. Umuntu wese duhura ndavuga ngo ijuru ryavuze ko bishoboka. Uyu munsi buri muntu wese amenye ko bishoboka. Nta kure cyane umuntu yagera Imana itagerayo ngo bikunde. Nta gikomere na kimwe Imana itakura ku mutima w'umuntu. Nta mbaraga y'umwijima Imana itakuraho ngo ihashyire umucyo. Nta burozi Imana idakuraho, nta ndwara Imana idakiza, nta bukene Imana itamara, nta madeni Imana itishyura, nta kigeragezo kidashira, nta karande n'imwe itavaho. Ku Mana byose birashoboka. Rokosira, birashoboka. Kandi ijambo ryawe rirambwiye ngo byose bishobokera uwizeye. Nanjye ndizeye, Mwami, ni ukuri ndizeye ko bikunda. Ni ukuri ndizeye, nizeye ko uyu munsi bya bindi byari byaranze bikunda. Nizeye ko amasengesho nasenze uyu munsi uyasubiza. Nizeye ko amarira narize uyu munsi uyahanagura. Nizeye ko icyizere nkugiriye uyu munsi wa none kiri bubyare imbaraga idasanzwe. Nizeye ko imigisha yanjye y'umwuka uyu munsi yambara umubiri. Nizeye ko ibidafatika byose byiza wandemeye uyu munsi byambika ibifatika. Nizeye guhindurirwa ubuzima no guhindurirwa amateka. Nizeye kuri Imana inteze amatwi. Nizeye kuri Imana iri kunyumva. Nizeye kuri mu ruhande rwanjye. Nizeye ko udutsiko tw'abanzi twose twari tumpagurukiye udutatanyije. Birashoboka, birashoboka. Ijambo ryawe riravuga ngo cyakora ngo bazatugarukira, ariko twe ntabwo tuzabagarukira. Birashoboka ko batugarukira bagasanga twe ntabwo dushobora kubagarukira, bagasanga nitwe tubafiteho ijambo. Birashoboka ko ibyashatse kudufataho ijambo uyu munsi tubifataho ijambo. Birashoboka Yesu, ndagukunze ko bishobotse. Ushimwe ko kumpaye birashoboka. Iyi birashoboka y'uyu munsi sinzayitakaza. Ujye uhora uyirinda, kuko nizo mbaraga nizeye, nizo mbaraga zanjye z'ubuzima. Ntabwo nzongera kwiheba. Imyaka mfite nubwo yaba myinshi, birashoboka. Nubwo yaba ari myinshi, nubwo igihe cyaba cyarashize, birashoboka. Nubwo naba mbona byaratinze, biracyashoboka. Orikasira, biracyashoboka Yesu, biracyashoboka, biracyakunda. Ariko sira, biracyakunda. Mana ushimwe, biracyakunda, biracyakunda, biracyakunda. Ndasibanganya mu izina rya Yesu imbaraga ya ntibikunda ku buzima bwanjye. Ndayisibye mu izina rya Yesu. Ndayisibye muri kino gitondo. Ndayisibanganyije, nyikuye aho ngenda hose, nyikuye aho ntuye, nyikuye mu byo nkora, nyikuye mu bitekerezo, nyikuye mu magambo, nyikuye mu myumvire. Ndayisibye mu izina rya Yesu. Ntibishoboka nimvemo, nigende, ndayirukanye. Dayimoni ya ntibishoboka, ndagutwitse. Muzimu wa ntibishoboka, ndagutwitse. Murozi wa ntibishoboka, ndagushwanyaguje. Imbaraga ya ntibishoboka, ndaguhonyoye mu izina rya Yesu. Nkujugunya mu maraso ya Yesu. Imana y'ibishoboye nize mu buzima bwanjye uyu munsi. Nirwane na Yesu ubishobora, nirwane n'Umwuka Wera utuma bikunda, mu izina rya Kristo umukunzi wanjye Yesu. Ndashyira amaraso ya Yesu ku buzima bwanjye, andindira ubuzima ndetse n'abanjye, andindira ibyo mfite ndetse n'ibyizama. Ubuzima bwanjye bukomeze kuba muri Kristo Yesu. Aho byose bishoboka niho ninjiye none n'iteka ryose. Amen, amen, amen.